ndari y'u Rwanda ku mugaragaro biteka aho umuntu agiye hose cyangwa haba asanzwe imirimo no kuyikora uko bishoboka igakorwa neza igakorwa twumva uburemere bw'izo nshingano bitewe n'uko hafi byose cyangwa ibyinshi tuba tubikorera igihugu n'abanyarwanda n'ibindi binyura mu buryo bw'ubufatanye abantu mu nzego zimwe cyangwa zitandukanye bagomba gufatanya bakuzanya kugira ngo igihugu nyine kigezweho ibyo kiba giteze ku bayobozi. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko biteganywa n'itegeko nomero 40/2015 yo kuwa 29 z'2015 rihindura kandi ryuzuza itegeko nomero 10/2011 ryo kuwa 13/5/2011 rigena inshingano, imiterere n'ububasha by'ingabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mugiye kwakira indahiro z'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka. Harabanza umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso azamuka ku buryo avuge indahiro. Njyewe Lieutenant General Mubaraka Muganga ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko, Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Harakurikira umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso azamuka ku buryo avuge indahiro. Njyewe Major General Vincent Nyakarundi ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko, nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Itegeko nomero 0/2022 yo kuwa 29/2022 rigena urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakira indahiro y'umuyobozi mukuru w'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora aregera imbere afate ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso azamuka ku buryo avuge indahiro. Njyewe Brigadier General Evariste Munenzi ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda,
Konzakorana umurava imirimo nshinzwe. Konzakorana umurava imirimo nshinzwe. Konazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Konazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Murakoze twagira ngo dusabe abayobozi bamaze kurahira gushyira umukono ku ndahiro. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu cyubahiro cyanyu twabasabaga ko mwageza ku bari hano ndetse n'abadukurikiye hirya no hino ijambo mwateguriye uyu munsi. Murakoze. Abanyacyubahiro bari hano bayobozi mu nzego nkuru z'igihugu cyacu ari n'abamaze kutugezaho indahiro abayobozi mu nzego zitandukanye n'imiryango yanyu n'abandi badukurikira nagira ngo mbanze nshimira abamaze kurahira kubera ko bemeye inshingano zindi nshya kuva ku zari zisanzwe bari bafite inshingano n'ubundi ariko izo nshingano zahindutse nagira ngo rero umugambi n'umwe ni ugukorera igihugu cyacu mu nzego abayobozi abaribo bose baba barimo nagira ngo mbabwire ko nta gishya ubundi ibishya ni uko umuntu yavuye hamwe akajya ahandi cyangwa se akava ku rwego rumwe akajya ku rundi nicyo niyo mpamvu mvuga ko ari ibintu bisanzwe nta gishya kindi ariko iteka aho umuntu agiye hose cyangwa haba asanzwe imirimo ni ukuyikora uko bishoboka igakorwa neza igakorwa twumva uburemere bw'izo nshingano bitewe n'uko hafi byose cyangwa ibyinshi tuba tubikorera igihugu n'abanyarwanda n'ibindi binyura mu buryo bw'ubufatanye abantu mu nzego zimwe cyangwa zitandukanye bagomba gufatanya bakuzuzanya kugira ngo igihugu nyine kigezweho ibyo kiba giteze ku bayobozi. Ndabashimira rero ndashimira abayobozi bandi muri hano kuba mwitabiriye uyu muhango hanyuma ibisigaye ni ukubifuriza imirimo myiza hari abahindura imirimo hari abayisanzwemo n'abandi bose. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubw'ijambo mutugejejeho turasozanya n'ifoto y'urwibutso protokole irabidufashamo. Murakoze.